Bitatu. Ufite telefone se? Chéri, Ngo tubaha agatike. Njye nta telefone ngiraga. Chéri, 3,000 n'10. Naho ubundi rero sinatino n'uwo w'iwawe muje murahora muradusengera. Kuri mpora mbasengera. None se Eh? ufite telefone nyine ngo tuyaguhe? Oya, ntayo. Nta telefone mufite? Na nyamukambwe ntayagiraga. Iyo dushaka kugutelefona tujaga kwa Venansiyo. Ubwo rero ubwo nta telefone ufite, reka nguhe ari cash. Reka nguhe cash, nibyo byiza. Ndagira ngo nyaguhe kuri mobile money. Sa? Reka nguhe amafaranga ari cash kugira ngo ubashe ku Yego. Ariko Yego, ntimwongere da. kugenda n'amaguru. Murakoze da. None se mugenda n'amaguru bukira, mwarara? Oh, bwahehe se? Ubu ndagera mu rugo rero kubera ibiboha ndatambuka intara, ubu Oya. ndagera mu rugo ndi Oya, gutagata. ubu ngubu uratega, dore bagiye Yego. kuguha Murakoze amafaranga. data, banyakubyara, banyakugira Aya imana. mafaranga rero, Yego. kubera ko abantu b'abagabo bakunda guca ku kabari bagafata agacupa, Yego. ntuze kuza kuyamuha kugira ngo uze kuza aza gusohoka kuri tike uyagura akawunga, sibyo? Yego da. Uyagura akawunga k'aba bana. Murakoze da. Yego da, ni ukugura akawunga, umuntu akaja araja gucagagura utuboga twandamudiriganye na za nyiramuriri, umuntu akashira mu dushimbo akarisha agatsima. Zigera muri Ah, Ubu ntabwo zijya zihagera, tujye kumuherekeza se. Reka tugende. Yego mama rero. Cyakazura. Yego mama. Ariko mufite amakuru menshi nuko igihe kiba gitoya. Nukuri sima, nukuri waramyeheye pe. Niba wabaye ikizubazuba, dore n'iminwa mama wewe, dore amenyo gurubura mama we, uri kurebera no mu mafaranga sha. Ariko mama yarapfaye ku izina ry'Imana. Mugere y'amahoro. Yego da. Mugende mugere y'amahoro. Yagiye se? Didi. Abasha. Gakiriye gutera. Okay. Agashakwa kusinagima, ntabwo nari nzi ko aha hantu hameze gutya. Nashakiye mu bakire, uwasubira mu cyaro yaba ari inyana y'imbwa. Agatora mama. Umva ikarusha, umva sha, umva kunyerera we. Muzehe. Ye. Bite? Ni byiza. Byakugendekeye gute? Uvuye ko twagushatse ukakubura. Mwanshatse? Ko twakubuze muri iyi nzu, ubwo wari wihishe? Ntabwo nihishe. Hanyuma se ko twari tuzi ko mwagiye, twagushatse tukagira ngo nibura turagusanga mu nzira tuvuye guherekeza umudamu wawe. Oya, sinzi akayira nabonye ako ni nibere hano hejuru. Uvuye uzi ko umuzajya muri Sinzi akayira nabonye. Irangazi iri mu cya cyumba kirimo ibintu. Ni nibere no hejuru kuri ba. Niko ko twakushatse tukakubura, ko winjiriye ahangaha wahise urengera? Nari ndi hano hirya ariko. Nari ndi inyuma. Ni ibiki bikurya? Urimo uraribwa n'ibiki? Ntacyo. Wakuca akaguma aho. Kereka tumuherekeze nawe noneho kugira ngo abashe kugenda, bagusize. Bande? Umugore wawe. Umugore wawe yagiye, yavuye. Nta kibazo, inzira sisayizi, aragerayo. Hanyuma se? Aragerayo, nta Ubwo se kibazo. none se uramufatira he? Tuvuye ku muhanda tumutegereje. Ariko siko kurara uruhinja wo gukurikirana. Ahubwo se chéri, ko wamuhaye amatike akaba agiye kuyategesha undi asigaye, uyu aragenda gute? Biragenda gute? Nyine ubu ibibazo turamuhana. Umuyobozi tumuherekeze. Muze, reka rero tuguhe itike kugira ngo ataza kugira mu rugo ngo akuri. Mwumve. Tuguhe agatike. Iteke? Tuguhe Itike. agatike. Itike y'iki? Iyo gutega Yo kugira gutega. ngo Si ngombwa itike si. Uragenda n'amaguru se nk'uko mwaje n'amaguru? Mwababyeyi mwe rero, giraga ikibazo c'umusonga. Muze. Ni Ufashwe se n'iki kandi? Ikibazo n'umusonga. Eh? Hari umusonga guzaga we gukaturuka mu itako bagera muri Mwese nyasi. usanzwe ubirwara se? Ukuntu byatangiye, ubwo umusonga gwarazaga ugahera mu gatsinsino, mu gitsi, ukagera mu mavi, wajya mu ivi rero gugatsikamba, ugakorogosha, gukorogoshora, ukaba batatse itako, ubwo rwaba ugeze muri nyansibura ukahashinga imizi, ubwo ukazamukira hano mu nkondo y'umura, noneho kugeze mu rubavu ayiwe. Ese ko avuga ibintu? Ayiwe, nkandira, nkandira. Eh? Yewe, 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 muramuha, nkandiraho. Ah, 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 wewe. Muze, ntupfira rwose, mbabarire. Ah, Mana Eh? we! ah, Reka ni ukujyana umuntu kwa muganga. Ah. Usifashwe n'ibi. Ubuse tumujyane kwa muganga? Ya, reka tumuryamishe akanya gatoya hariya mu gitanda. Yego. Noneho araza kuza kugara kuka gake tumuhe n'amazi, sibyo? Cyangwa Ayiwe. Fata gake. Ufate gake. Fata gake. Ufate gake. Hari icyumba cyiza nabonye iyo hirya. Nicyo kijanye no kumusonga. Wese urihitiramo n'aho uryama. Naho abanye ibihushurukwa. Ayiwe. Ndasubira. Uretse mbikuremo. Sasa se makabyara. Ese mbwira, ubuzima yararangiye? Wanasanga ubundi se wowe ujya uzireba, wajya ubikurikirana. Ubu ntabwo papa aba yabuze indi. Ariko se Miri, wabuze izindi nshuti? Nabuze izindi nshuti? Njyewe n'abantu bose tuziranye urifatwa ngo nabuze inshuti? Ese biriya bihungu wari wazanye hano ni ibyawe? Byose byagutwaye iki? Mana yanjye, noneho hari iki? Niba kinywa inzoga, niba ari ibitabi sha. Umva, Nta ziriya izo vibe kiborotse. zabo mwana, none se uba ugira ngo Ariko byo bisi bikamenyera njyewe. Noneho hari icyitwa ngo niba ari ndera, Eh, niba ari yakwandikiye. Jacques, menya ari Jacques. Umva, aransajije Mana yanjye. Ndamuboroka akongera akanyakira akoresha indi nimero. Hama hamwe baguterete, chéri. Mana, None se ubundi ushobora no kumuvugisha biri aho, yanakwigiraho umurezi ukamukura. Reka reka, nabavugana icyo uriya aba agomba kuvugana nawe. Ubona Niyo mpamvu nawe- nawe wirirwa aha wicaye, ntushobora no gutirimuka, nta n'umuntu ugira ushobora kukugama. Byahari. Gusa kugenda agutema. Ahubwo ko wananiranye. Ninshaka nzananirane. Reka mubwire rero, umwumere gasopo cyangwa se umubwire azongera aze. Ndamuguhera agasopo, nta muntu ufite wo kumwibwirira. Umubwire azaze kugusura, mbese azagaruka nawe ngaho urebe ibyo mubwira, urebe n'ibyo mukorera. Mubwire attention, utazamutwara aje kundeba, ariko wanamuvugisha hano. Wanasanga nawe babizi. Yesu! Iki kintu, ibi bintu bikora iki? Se wowe uri umusazi koko? Sobanurira se. Nk'ubu ngubu ubimenye wabona amafaranga byinshi. Wereka ko nkanga gutyo wa mubobo wanshinze, washana wongera ukunshingaho, ndikubona ngana nawe, ukubona nakubyara ko mutari umwuzukuru wanjye. Ni njyewe uri gutuka. Sobanura, uru runtu rumaraga iki? Rongeye kurumena, ndavuga nti si iki kintu nakimenya, ntazi icyo ari cyo. Iki cyo gifite n'ibitsinga de reba sinubona n'ibi bigozi, kimaraga iki? Nese ubwo uri kujya mu cyumba cya papa ugakora? Ndavuze ngo nsobanura ibi bintu, menye ngo ni mu rugo ndabona ndahura n'ibintu ngaruka ibyarika ejo turi ugasanga nkandagiye nagira inama. Inama light papa akoresha nyine. Amaki? Akazi ke. Ubu nk'iki gitabo wifata basi, none ubwo ureba ibyo gufata koko. Ako bakindebera umusazi n'abari. Nanze si Umugabo iki kintu. si kwituma ku gasozi gusa. Noneho isi ibyo yakoreye papa ni ukuri, papa tubonye yakishe. Ibyo nakoreye nde? Papa abibonye yatwica. Yakoze iki muri Ibyo nakoreye Venari? Cyagiye kwitumamo, byereka nkubwire. Akomeza kugira Sinzongera. ubwenge. Njye ntabwo ndi umukozi wawe. Wifata ukituma muri lavabo. Muri Wifashe wituma muri lavabo. Bafure gute? Hehehehe. Lavabo. Noneho Na- naramubwega niba uwo mu nzu atazi Ravubure kuwukoresha, nese- ajya hanze, ariko nabyo byaramunaniye. Ariko reka mbabaza, sinaramuhaga muri kujyana itume hariya mwanya. Ni rimwe se cyangwa kabiri maze Muri kiriya kintu kibaga kirimo amazi makeya hasi. Niyo toilette. Inde? Iriya niyo toilette. Nicaye. Yego. Ego. Kimwe gifite Ego. ikibuga. Bikira Mariya mu ijoro bija mwene simu ntajya kwicara ku musarani kabiri kangahe kumenye gusutama. None se ntabwo ari Hanze ntihaharira. Ariko reka Iyo mbabwire. misarane ni iyanyu. Ku izina ry'Imana, nubwo bavugaga ngo mu mujino habaga injijuki, muri injiji gusa. Injiji ni wowe. Ubu rwano rw'umuvure ejo mwanyetse hajya ngo nirwo bogeragamo. Iriya ni lavabo, ntabwo ari umuvure. Ngo? Ni lavabo, ntabwo ari umuvure. Ravu. Nimba utazi kubivuga wibirisha. Kiriya kintu nkakigaramamo urankoga nkuko uramenye mugomba kunshakira iki ibase. Kikaba cy'igisambo. Kandi ikindi ubwo None umunsi se ndogera hano muri salo. Ko bakubwira ngo ujye ufata ibase ujye kogera muri dushe yo hanze, ntiwanga ngo kubera ngo natwe twogera mu nzu, nawe niho uzajya wogera. Mukesha wo hanze wowe? Muri dushe yo hanze. Du ubwo ubwogero bwo hanze. Ikigabo gikubise wakira. Iki? Ejo ibyo byose cyarabiriye. Ibaze ko natetse ngatekera ba banyeshuri Seba bari kuza. Sako wababona ngo muri abanyamugisha ku izina ryacu koze reka amabwire. Wanywaje Mu isoni, ariko cyaro nanjye nzabikora. Buranga iki cyicaro kirusha umujyi kujya ku kintu Yenze cy'ibiryo. n'amasorori hano ngo abana barye. Aza amasoro muri kuzanamo umudaho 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 ngo Bagiye n'ubundi mu cyaro. Bagiye Urumva? kurya nsanga Mu cyaro. hari ikintu kirimo yabitobye shaka. Nde? Kandi We uzabona. reka kuba urankanira, reka kuba urankanira izo ntobo karema Ikindi ngo ni kandi nzajya amaso. kubona mu cyumba cyanjye nzakwereka. Wabona nkujiginye, wabona nkubatuye. Ibeshye. Kakwikorera nk'umuhoro. Wihanganye. Siba. Nawe ceceka witirana nawe amagambo. Ukayikorera kameze nk'ikinyugunyu. Urinda uvuga ngo iwanyu murya kurusha hano, wari wabwirirwa, wari waburara. Si nka uryaga biri kujayo ecokoze wenda weho byarakuyoboye. Amaze si wowe ibyo wariye byagiye. Cokoze uri keza karana kagweho kambaye ubusa kagaramye mu buriri. Wajyaga mu cyumba cyo gukoramo iki? Nindi gutembera bamuguyeho. Shamiri nganyumvira nu Nicyo najyaga imirire z'iwanyu inaha mu mushe. Hey, mba yanzoka kubera amasukari ganyu mu bikoma. Mana. Nzongera kubona mu cyumba cyanjye nabikubwiye nzakuvuniramo. Wowe ugapfa hose, iyi nzu ni iyawe. Hewe so ni yawe. Inzu ni iya muramu wanje. Okay, ngaho Nemerewe jyana gukora ibyo nshaka. Ngaho jyana itara rya papa mu cyumba, sibyo? Ni itarasi. Ni itara nyine. Ni itara gute ryakaga hehe? Bararicomeka ryarangiza Ahubwo rikaba. arakina. Itarasi rimeze gutya. Yesu we, basi wigumye kuryica nabi. Iki nicyo nshakaga. Oya, aho ngaho bipimiraho ibiro. Ushaka kureba ibiro byawe uraza hano. Miri koko waceceka. Ugahindura rino buri wagize rero ukareba ibiro byawe. Rero ibuye ririmo rirashaje ukabitse mu cyumba. Ese ubu ni umunzani? Yego. Ndurabibika. Ubu bakitereyeho kikaba. Njya kubika ibi bintu. Nyine. Fone tukarindagira mwajya mureka gusuzugura mwanjije imwe. Njije ariko ni wowe. Zincinzira ntabwo ari Uzegera nzakwera. We nakuba turi hano. Ibeshye ariko, ibeshye. Ku izina ry'Imana n'uru runtu wabona rushashanje. Ibeshye. Muteze aho. Gikore urebye ukorera aha ngaha. Reka mbereke. Wasanga Mwakuba. uri umurambo. Njye ndakuze sibyo? Kandi muri mwe nta n'umwe uzagera mu myaka ngezemo. Murimo murapfa. Saka gacucu. Kuba wagiye. Nise mwoga pfa mwe nta nubwo mwavuga ngo turi Ariko nawe umusoko. Siba, kavuze we nawe we nakushidinyura nakubatura nakuhokora. Uziko ndaza kubibwira daddy. Wambabura we. Imbabura ni wowe. Kaba kameze kano kanyugunyugu. Umuntu yigira muri dushe nkabona kiri guhera hejuru. Rindagira ndamaze. Watuma. Ariko muramu wanje ngomba gukora icyo nshaka. Niyo mpamvu ndimo ndakubwira. Kunyubaye we nana kigara. Kuraho. Singankuye hora mukora ibyo mushaka sibyo se? Ese ejo Uyu iyo musaza umubona ni umusazi. iyo umubona Nkuyeho. reka umupantaro. Awadi yanjye yo nanakwica n'ikindi gihe. Bati. N'ikindi gihe. Hakoma. Ujye umenya ibyo ukina nabyo. Cyavutse. Siba ibyo nkina nabyo si ibyo nkina nabyo ni ibi. Yesu. Ndebera. Iki kibaraga. Biri mureka atayimena mureka atayimena. Amu didi va mu nzira. Miri iyo saha bayimena. Ntureka mwicunge. Ko wagira ngo nta bwenge ugira. Iki? Wereka gukandagira mu ntebe. Ndebe. Akaba agasaza kiranuka agihora mu myenda ibi. Kuva waza ntuyindura umwenda kandi kwiyemera byo urabishoboye. Umva, agira amagambo nk'ay'isano. Makisi imyenda si imyenda yayiki ye. Kuva waza ari woga. Kuva waza ruwanahindura. None noge nambara iki? Wambara iki se wabuze imyenda? Nuko sinzi mesa none mpindura iki? Papa nta myenda yaguhaye ukajya kuzijugunya. Ngenda mbara imyenda za skosha. Ntabwo yayigurishije kuri wa bagore bacuruza ibisheke. Naraganyoye nyine ibyo bikoma byanyu sindabishoboye. Ese kubyanga ngo bibamo isukari, igisheke cyo nta sukari ibamo? Si ubwo mbaye kiba. Ngarabyanga. Ariko shareka mbereke mutazajya nje nta myenda ngira. Ayo, Si byose bitore. None murareba ko imyenda ngiye kuzana zitaruta izanyu mwese mwese mwese. Kuva wagera aho nturava muri iyo myenda. Dutege aho ngaruka nahinduye nahaye izindi myenda. Ndetse n'uyibo. Gwiki. Mubwira ko urabona neza. Mbabarira mbabarira ntabwo ushaka Sha mana yanjye. Vana iryo tara aho ngaho muzehe. Inde? Ntabwo ari wowe warizanye. Ndaje kuribika. Wowe warizanye. Genda genda. Kugenda. Rindagira. Bwera bwera. Nawe. Mureka agende, mureka agende turamusubiza atanabimenya. Si rwari umugore umaraga iki? Ibyo se birakureba. Ugira ikindi kintu uzana hano. Mbese ntwereze. Kimaze kwiyogoza, kimaze kwiyumva. Tuzabonana nuko utirirwa hano genda narengana. Kiracitse. Iki gicitse kimara. None se iyo terapi uyizanye hano kuyikoresha iki? Inde? Iyo terapi uyizanye hano kuyikoresha iki? Telefone ya. Go. Akosha imana, ushaka kuza muri abanyagasuzuguro. Nimba no mu ishuri mwigaga. None se uri gututurira ibyo bintu biza. Ibintu bimaraga iki? None se uri kubikoresha iki? Rindagiye bire. Kwera kwera. Nawe ubundi ibibazo byose birahaza. Umva nawe vayo twinjize mu bintu. Urukweto rwawe. Mana yanjye. Imbere umuyaga gwishuheri umuyaga nyamuka data we uraho ndaho nyine ngamana we umeze ute ndaho ariko nyamuka koko nyine ndaho ndakomeye muri mu biki umeze koza amasahani uraho ariko nukuri kw'Imana nsuhuza igicucu wageze naho gihe ki naho wageze cyane nyamuka wankoze ibiki koko izina ry'Imana nagukoze si ibiki biki bimeze wiki ewe wabaga hehe watatse ikisi ndatsindye mana yanjye kankubwiza ukuri urakuba mu cyaro no mu muje wabishoboye yakwibera he mu cyaro nuko nyine ubu byamvuyemo kuba mu cyaro tekereza nk'ubu kisiniye si umuntu yaramenyeye kuriraho bakaba se bayigutahuriyeho sha ndibaza nyamuka wabaga hehe nukuri wabaga hehe wewe warantumye uzi ko nagize ngo hari abantu bakunize none ubu hari ibintu bishasha bazanye by'amatara n'agamarangi barahinduye ubu none basize ubururu none ikibambasi kimwe ni ubururu ikindi ni umuhondo ikindi ni icyatsi bande icyumba none ndaragamo barajya bakideborosora umeze nk'umwana uri berosi nk'uri muri pampegisi nyina ndi kukubaza bande ngo bande iyi kotomo ni yande yakoto umuntu yande ni kagashuhe kadani kakana kabweza amenyo kayizanye hano ni kari kuyikinisha nyine nyamukambwe mbabarira umbwire wabaga hehe icicumi wabaga hehe niko kintu ndiko kubaza wowe ije suko ni kunatukuye nyine ni kwibaza wabaga he ntabwo bari badushimuse unabaga hehe kugira ngo uri kubimbariza iki uribuka nyine cyane turi kwa mwene mama uzi ko twageze aho turakubuka noneho nje mbonye birambiranye ndasezera ni buriya wagiye ngeze aha ngaha nsanga reka ubwo nabaye sudari ubwo nahise ntaha wanyuze he mbese urukuza wategesheje iki bampaye amafaranga. Bankubise udufaranga bampaye za 5 2. Ngaho mfasha nyumvira ukuntu baronda bagafite amafaranga bakagaguha, nje ntibagire amafaranga bampa nta kibazo ariko. Nabasobanurira nyine uburyo twahonze igitsi baba bangiriye imbabazi. Nuko ubwo rero niko kunkubita ago mafaranga, barambwira bati umusaza umutegere, nanjye nubwo ndakataje rero. Mapfuruka sari. Budunyuri. Ese ubu kubashaka uyoboye ko bagiye kwiga? Bucwameti. Nyine abana bagiye baratsindwa cyangwa se wenda bafite ubwenge buringaniye, bajya mu biruhuko, bajyaga baraja kwiga kuri bagenzi babo. Size ni za modoka. Ni imodoka ziri gutambuka. Umuhanda si baragufunguye, ni nyabagendwa. Baragufunguye, ni nyabagendwa. Nyamukamba ubu ngubu najaga ndatekereza nti Ntuza si we yagiye uyu Budunyuri. musaza Ntuntumura. Nyine bagiye, ndi kukubwira ngo bagiye kuri Bamugorora se? Kuri bagenzi babo niho bagiye kwiga. Nyiragiteke aracari kwa nyina wo muri batisi. Iyi nyiragiteke aracari. Uyu mwana azi ko abandi bigaga yageze mu kangahe? Yarageze mu wa kabiri, ngo azagaruka asubiye ku ishuri, agiye gusubira ku ishuri. Nibashaka bandage ibyo birabareba. Nico kintu Ko nacyo ko namuhera. ntakiri iwanyu. Kwa marene wi. Kwa marene. Uzi ko uko uzavuga amasaha. Ndi kugira ngo mpumuke, ndi kujya ndagashira hano ku nkoko. Ndabe. Nyamukamba, ariko hari ikintu. Aka kantu narakabiranye, kandi ntimwumvaga.